uririmba zamushima zamushira hejuru vuga ibyo nakoze iminsi isigaranye yo kubaho ku isi nzamukorera mwitura yes bana bamugisha urakoze cyane tuguha icyubahiro Kristo izina ryawe rihimbazwe mana izina ryawe rishirwe hejuru imitima yacu yagukiye kukuramya ndetse no kuguhimbaza kuvuga gukomera kwawe biciye mu ndirimbo z'amajwi habarizwaho izina ryawe rishirwe hejuru imitima ituje itegera zino ndirimbo yakire imbaraga yakire ihumure yakire ubundi buzima binyuze muri izi ndirimbo dushoboze izina rya Yesu amen. Turabasuhuje amazina ni Frank pianiste Nzungu niwe nshoboye turabasuhuje turi kumwe n'umuryango wa Charles turi hano muri Indianapolis murabazi bakunda gutarama binyuze kuri uyu murongo kuri iyi channel uyu munsi twabasuye kubera ibyiza bajya bakora twaje kugira ngo natwe tubakubitiremo nabo badukubitiremo turabasuhuje mwese aho muri hatandukanye Mana bamugisha kandi mufashwe n'ibyo tugiye gukora muri aka kanya gatoya cyane abari hano abantu bari iwacu Kigali dushuje abakristo b'ikanisa ryacu mbere Bishop Nzungu akaba revera rya iwacu filime Imana bamugisha twasigiye Bishop Chris na Richard Imana bamugisha abantu mutarakora subscribe kuri iyi channel muyikore like share na comment kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo turirimba ngo habaye umunsi wishimwe mu ijuru ziri mu ndirimbo bakoze kuri iyi channel zifasha imitima ya benshi nindi ivuga ngo mbeshwaho no kwizera Yesu amakuru nabashije gutahura muratuma ariyo byeraho amakuru make nabashije gutahura kuri iyo ndirimbo uko ngo umugabo wayanditse ngo yari yapfushije umugore n'abana ngo bamaze kukiriyo ngo bamuha umwanya kugira ngo avuge urumva ko yarababaye cyane ubwo ndabisandisha n'ubuzima ushobora kuba urimo nge ntazi ariko uzi n'Imana yawe umugabo yarababaye cyane cyane ngo bamuhereze afata inanga wacu ahacuranga mamare aravuga ngo kuvubu sinenyibiza ejo ibyago cyangwa byose kw'Imana itegeka kwiganyira no kubuza ari mu munsi w'igitero cya kabiri Nanzi Satani yangerageza nkabona amakuba menshi nzi yuko umukiza nzaba hafi njye nisunga mwishemo kwizera Yesu
nizeye Yesu ntabwoba mfite. Mana himbazwe cyane. Nizeye Yesu ntabwoba mfite. Nizeye Yesu ntabwoba mfite. Haleluya, haleluya. Trobela. Mbeshwaho no kwizera Yesu. Mbeshwaho no kwizera Yesu. Mwokozi Yesu nimemwamini, kwake nimetarajia mambo yote. Nimempa maisha yangu, ili yeye ayatawale. Na kwake mimi najisikia huru na tena napumzika. Najua Bwana aniandalia mambo mengi ya kunifurahisha. Mwokozi Yesu nimemwamini, kwake nimetarajia mambo yote. Nimempa maisha yangu, aiwe ili yeye ayatawale. Na kwake mimi najisikia huru na tena napumzika. Najua Bwana aniandalia mambo mengi ya kunifurahisha. Bwana Yesu nitakutukuza, kwa kuwa wewe Bwana ameza mbele ya watesi wangu. Bwana Yesu nitakutukuza, kwa kuwa wewe Bwana ameza mbele ya watesi wangu. Uwepo wake maishani mwangu umenifanya mimi mnyenyekevu. Kwa Bwana najisikia huru na tena uko sawa, Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. Uko sawa, uko sawa, Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha,
Yesu ufite ubwoba kutazagerayo tumira umusaraba ubone imbabazi ze agukiza urupfu rwagubwiro ufite ubwoba bwo gusa n'umukiza egere komereze amaboko akomeze intambwe zawe n'urutare mbese ufite icyaha mbese ufite icyaha cyakubaye wakarama ibure mwanzi wawe ukimuregereye nagukiza urupfu rwagubwiro mbese ufite icyaha cyakubaye wakarama mwanzi wawe ukimuregereye agukiza urupfu sintega urugendo rwabaye rurerure arakoze ngo arakantu k'inyota inyota akududubirize n'isoko haracari imiriro ko w'imbaraga n'imibereho ishayo muri Kristo hitamo neza wizere wemereze akunyuzamo utunganirize rwose mu mbabazi ze niwutanga ubuzima atari ubuzima kandi niwubesha Yesu jina nzuri nani kama wewe, hakuna wa kulingana na wewe, matendo yako makuu tumeyaona, unaweza yote yasiyowezekana unayafanya, naweza yote yasiyowezekana unayafanya, naweza yote yasiyowezekana unayafanya, unaweza yote yasiyowezekana unayafanya, naweza yote yasiyowezekana unayafanya, naweza yote. God bless you so much. Very much. Tuzosubira Imana ibahe umugisha. Haleluya, haleluya. Iyo utanga ubuzima atari ubuzima kandi niyo ubeshaho byose. Mfite lyrics zawe. Iyo utanga ubuzima atari ubuzima
byose urukundo rwe niwe byose turacyari kuri iyi manza nkeneye kurukaruka Yesu ufite ubwoba kutazagerayo tumira umusaraba ubona imbabazi ze agukiza urupfu ubugingo mbese ucitse intege Yesu ucitse intege uzi imbaraga mwegera gukomereze amaboko akomeza intambwe zawe ku rutare Yesu uguye mu rugendo rwawe rurerure musangeni weriba rimara inyota akududubirize soko y'amazi y'ubugingo Yesu ufite icyaha cyakubaye wakaramata iduru mazi wawukimuregere akigukize umudendezo ufite ubwoba bwo gusanga umukiza ihuta umusange butegeye amaboko umunyembabazi yakira umusanga wese mbese ufite icyaha cyakubaye wakarama induru mazi wawukimuregere akigukize umudendezo turaza kwitekereza haracyari ibyiringiro ko imbaraga nshya imibereho myiza muri Kristo